nyuma yarakuzaniye abana yarangiza akajya kukwaka amafaranga miliyoni 5 ariko bigaragara ko nyine hari abari bari biri inyuma cyo bintu nabonye ko ari agakino kandi niyo nyagira ntago nari kuyabahaya ko miliyoni 7 n'amafaranga menshi n'amafaranga menshi nubwo ngo usabwe miliyoni 7 inyuma y'uko miliyoni 5 n'umugore nsabwa n'ebyiri n'umunyamakuru ariko yarazicuruje yaza makuru umunyamakuru wese ushatse akagenda akajya ku bacuruza ku ma YouTube birambabaza birambabaza iyo mbonye abanyamakuru mwirukanka mujya ku gushaka abana banje mukajya kuba gukora inkuru kugira ngo abantu bunguke birambabaza cyane komera kandi wihangane birambabaza n'umugabo arira nge simbikunda pe ihangane ndimbati komera njyewe nakubwira ngo kuraje kandi nekereza ko na hari bagenzi banje bari burebe kino kiganiro ndabizi neza ko hari bagenzi banje bari burebe kino kiganiro areka ngushimire wowe ufunguye iyi video ariko by'umwihariko reka nshimire umuntu wese wakanze subscribe hano ku Mwigo TV akayemera kudukigikira nkwifurije amahoro aturuka ku Uwiteka wowe ufunguye iyi video wowe urimo uratureba utarakanda subscribe igihe ni ikingiki ngo ube wayikanda ngira umwami Samuel niko nitwa nkuko umaze kumenyera hano ku Mwigo TV mba nkugezaho amakuru menshi agiye atandukanye nkuzaniye inkuru uyu munsi ya Ndimbati ufungiye muri gereza ya Mageragere ni inkuru irimo iracicikana ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye aho yagishize byinshi atangaza nyuma yuko ajyanywe muri gereza aho yaganiriye na Yago TV show ndetse ndibuze kukubwira muri ikiganiro aho yageze naho atangaza umuntu wamugambaniye kugeza ageze muri gereza ntuze gucikwa muramuzi cyane yitwa Uwihoreye Jean Bosco wamenyekanye ku izina rya Ndimbati kubera filime yamamayemo yitwa Papa Sava icakuru bwa rwa YouTube nkuko mubizi nibwo yo mu minsi yashize Ndimbati yaje gufatwa ndetse akanafungwa akajyanwa imageragere ahategereje kuburana ubu tuvugana nibwo mu miyo uyu munsi yakoranye ikiganiro na Yago kuri Yago TV show agira byinshi amutangariza nkuko yari suye muri gereza yatangiye amushimira cyane nk'umunyamakuru witwaye neza mu kibazo yagiye anyuzemo ariko ananenga abanyamakuru bagiye bavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye bashaka amaviews bashaka indonye Ndimbati yabanenze cyane avuga ati ntabwo ari ibintu byiza yuko umuntu niba aguye mu ikosa cyangwa se hari ikibazo kibaye kuri mugenzi wawe ntabwo wagakwiye kubifatirana ngo ushakiremo indonye uvuge n'ibitari bikwiye abantu batari bafite ukuri abantu batari bazi biri kuba umuntu utarigeze umenya n'ikintu na kimwe kuri ndimba tugasanga nawe hari ibyo yahimbye ari gutangaza Yago aganira na Ndimbati yakomeje kumubaza ikintu cyamutunguye akigera muri gereza bwa mbere Ndimbati mu kumusubiza yamusubije ko akigera muri gereza ikintu cyamutunguye ngo buriya ntabwo yarazi ko muri gereza habamo ubwisanzure ntabwo yarazi ko abantu bakina amatiatre ntabwo yarazi ko muri gereza abantu bakina ikinamico ngo ariko ikintu cyamutunguye kuruta ibindi byose ngo n'ukuntu ugera muri gereza ngo ugasanga ngo hari abantu waruzi ko bibera muri za Amerika kubibera ku mugabane w'i Buraya ariko kaza kubasanga bibera muri gereza yaguyongiye kumubaza ikibazo kinakomeye cyane abaza Ndimbati kugira ngo atabwe muri yombi uko byagenze ati se Ndimbati byagenze gute kugira ngo bagufate ngo se ngo kirashyiganiro twabonye nicyo cyabaye imbarutso
yo kugira ngo bagufate nkuko mubizi hari ikiganiro cyamanje gusohoka mbere yuko Ndimbati afatwa akajyanwa gufungwa akajyanwa kuri libu ikiganiro umukobwa bikekwa ko bivugwa ko yatewe na Ndimbati witwa Freda Wusi ayagiranye na Murungi Sabe wo kwisimba TV rero yaguye amugarutseho amubaza ati se kiriya kiganiro nicyo cyabaye imbarutso undi mukumubwira mukumusubiza yamubwiye ati mbere ya byose uburyo natawe muri yombi atubundi mbere bari abana babiri bimangana byaranye na Fredaus babage wanje mu rugo nyuma hari ku munsi wo ku cyumweru nibwo Fredaus yaje mu rugo abana arabatwara uwo ni Ndimbati uvuga amaze kubatwara kwa mbere nibwo yagiye gukora ikiganiro ya agikorana n'uwitwa Sabe ntago yavuze ya Ndimbati ntago yavuze mu izina nibwo Ndimbati we yavuze ngo nibwo yakoze ikiganiro n'umunyamakuru kuwa kabiri umunyamakuru nibwo yasohoye ikiganiro ndetse na libu iza kumpamagara kiriya kiganiro kikimara gusohoka ati itegure turaje bati barabamagaye abakozi ba libu barambwira ati itegure turaje tugufate ati ariko mbere yuko ibyo byose biba uwitwa Frodaus yamanje gusaba Ndimbati miliyoni 5 ngo atajya mwitangaza makuru miliyoni 5 Ndimbati ntabwo yazimuhaye ariko na nyuma ikiganiro kimaze gukorwa na Sabe wo ku Mfisimbi TV nkuko Ndimbati yagiye abigarukaho avuga ngo umunyamakuru umunyamakuru nawe yanyatsa amafaranga ati ikiganiro mbere yuko gisohoka umunyamakuru yanyihamagara yarambwira ati ngufiteho amakuru ashobora kugufungisha Ndimbati ati ushobora kunyemerera ukama amafaranga cyangwa utayama ikiganiro nka gisora avuga ko Ndimbati yavuze ko ntago yigeza mentioning umunyamakuru ariko ubundi umunyamakuru ni Murungi Sabe wa Isimbi TV kuko niwe wakoresheje uramukobwa ikiganiro Ndimbati yatinda ati inda Murungi Sabe yarabamagaye ambwira ko ngomba kumuha miliyoni 2 ntazi mu ikiganiro akagishyira hanze ati rero nge nta mafaranga nari nifitiye naramuretse ikiganiro agishyira hanze nibwo naje gufungwa uko niko Ndimbati yabwiye ya ngo yagoyongeye gukomeza kuri wowe yongeye kubaza ikibazo Ndimbati amubaza ati se Ndimbati hano muri gereza ni ibiki wahigiye kuba mu minsi mike uhamaze Ndimbati mukubimusa abwira ati hano nahigiye ibintu byinshi ati cyambere nahigiye gusavinga ati nahigiye kubana n'abandi ariko Ndimbati yongera kugaruka ku kintu cyo kugira abantu inama yagiriye inama abantu ati niba utaragira ahantu atuzirinda ikintu cyose wakora kikaba cyakugeza aha hantu atuzakora uko bishoboye kwirinda ati muno harimo ibyaha byinshi abantu bafungiwe abantu benshi bari hanze bagenda bakora batazi ko bafungirwa ariko Ndimbati ajya gusoza ikiganiro mu marira menshi ababaye yongeye kugaruka ku bana be babakobwa abana be babakobwa ati ndababarira cyane iyo mbonye uburyo abanyamakuru barimo bacuruza abana banje ati abanyamakuru muragenda mugafatira abana banje mugashira hariya mugashira ku ma YouTube mugacuruza ati ariko hari kintu mwirengagiza kimwe mutajya muhana agaciro ati naho umunyamutekereza ko bariya ari abana ejo bazaba bafite ejo heza habo nta abana bazaba ari abayobozi ati rero kugenda ugafata uriya mwana ukamushira ku ma YouTube ejo akazaba umuyobozi ejo yaba ayobora ahantu ati ibi ni ibintu bizagenda bigarukana nyuma ati rero ndanenga buri munyamakuru wese ariko umunyamakuru wese ugenda ashaka indonyi ku bantu kubera igikorwa cyamubayeho runaka Ndimbati yasoje muri ako kababaro kenshi k'abana be barimo bacururizwa ku ma YouTube areka ngushimire wowe wadukurikiranye hano ku Mwigo TV aya niyo makuru twadugufite kuri uyu munsi wa none reka twibutse wowe urimo urotere utarakanda subscribe igihe n'ikingi kingube wayikanda turagushimiye ciao ciao imana ibarinde